Ndakeka aya makuru ntabwo ari ubwa mbere ugiye kuyumva, ariko uyu mwanya ngiye kukubwira agasuzuguro abakinnyi ba filime bo muri Leta Zunze Ubumwe za Amerika hari awumvishe ngo amazu yarahiye, impamvu amazu yabo yahiye, impamvu basuzuguye Imana kandi n'ibindi bintu byinshi bagiye bavuga bigaragaza ko Imana bayifeka, Imana nta kimaze, mbega nta n'icyo, mbega kumva ijambo Imana biba bibabwiye. Gusa mbere na mbere, mbere yuko dukomeza, bari batumiyemo umugore witwa Nick Grace. Uyu nguyu ni umukomediste ukomeye cyane ari mu Rwanda, ni umugore umaze gukura. Uyu nguyu rero niwe bari batumiyemo ngo abe umuhosta cyangwa se abe ari we muntu ususurutsa abantu, kuko urabizi neza ko niba umuntu yaje kubasusurutsa buri gakorwa kose kabaye karatambuka akongera akagarukamo akagira ibyo avuga akongera akagenda. Uyu nguyu rero niwe waje gukora ikosa rikomeye cyane, ahanini asuzugura Imana ndetse abari aho bose bakajya bavuza induru bagakoma amashyi, mbega ukumva ko Imana ari ikintu bafetse baciye amazi, ariko batazi neza ko ibyo bagiye gukora ari byo biri buze kubakoraho bikabirangiriza, ku buryo ubu ngubu muri Leta Zunze Ubumwe za Amerika hariya muri Los Angeles mu gace bita Beverly Hills, ubundi bimenyerewe ko ariko gace kabamo ibyamamare byinshi by'abakinnyi ba filime, bari abaramba bose batuye muri za Los Angeles, ba Schwarzenegger ndetse n'aba bose mubona abakinnye za Spiderman, benshi hafi ya bose batuye hariya muri Beverly Hills. Hariya rero batuye bo ubwabo baragiye bahita ngo ni agace k'abatemera Imana. Abakobwa bakina amaporonografi bamamaye bafite amafaranga niyo bajya kuba abasambanyi, mbega abantu bose bakora ibintu n'abasenga ibigirwamana, abantu bose bakora ibintu bitajyanye n'imihango yemera Imana, bose bajya gutura muri kariya gace ka Beverly Hills. Ariko reka turebere hamwe ngo ubundi byagenze gute, ni iki cyabiteye kugira ngo izi nzu zishye. Ese ibi bintu byari byarahanuwe, cyane ko muri 2021 no muri 2020 na 2023 hagiye hagaragara ubuhanuzi buvuga ko ahangaha mbere na mbere hazafatwa n'inkongi y'umuriro umwaka batazi, ariko bitewe n'ikosa bazaba bakoze. Kuri uyu munsi rero aba bakinnyi, uyu Nick Grace, uyu mukomediste yakoze ikosa rikomeye cyane ryo gusuzugura Imana, abari bari aho bose bagaseka bakavuza induru, ukumva ko ari ibintu baciye amazi. None ubu ngubu bamaze guhomba amafaranga cyangwa se ibintu by'agaciro byabashije gutwikwa n'uwo muriro, bifite agaciro ka miliyari 93 z'amadolari y'Amerika. Ayo mafaranga nkubwiye ushobora guteranya ibihugu hafi ya byose byo muri Afurika ugasanga bitayagira. Miliyari 94 z'amadolari y'Amerika, ayo niyo mafaranga y'ibintu bimaze guhira muri kariya gace ka Beverly Hills cyangwa se hariya muri Los Angeles. Ubundi reka twinjiremo turebe ngo ubundi ibi ngibi byabaye ryari, byatangiye ryari, ubundi uyu muriro watatse ryari. Ubundi ibi birori byabaye tariki 5 z'ukwezi kwa mbere muri uyu mwaka wa 2025 niho byabaye. Noneho uwo bari batumiye uko nabikubwiye, umuhost wari gususurutsa abantu yitwa Nick Grace. Uyu nguyu niwe wari kuzamo umwe nyine ubanza gususurutsa abantu akabasetsa cyane ko ari n'umukomediste uzwi hariya muri Amerika cyane witwa Nick Grace, akarusurutsa abantu ndetse azajya yagira n'igikorwa kirangiye hagiye kunyuramo ikindi akongera akagaruka akongera akabaganiriza akababwira ibindi. Rero ubwo uyu muhango warangiraga bamaze gutanga ibihembo, baravuze ngo tugiye gutora amajwi turebe abantu cyangwa se turebe ibyabaye bya mbere. Reka tubisobanure gutya, wenda nk'urugero muri quartier yanyu hari nk'abantu babaye bagiye guhemba nk'abantu, noneho bagiye kubara amajwi buri muntu wese yagiye atorwaho. Wenda tubare mu bantu bari biyamamaje cyangwa se mu bantu biyamamaje batowe mu gace kanyu, buri muntu wese araza aravuze ngo ngewe mama niwe nkesha ibi byose, niwe wambyaye, niwe wangishije ku isi. Wenda hakaza nk'abantu 10 bakavuga ibyo bintu ko ari mama wabo bashimira, abandi bakaza bakavuga ngo ndashimira Imana kuba yarambaye ku ruhande rwanjye, akaba ariyo inshyigikira nkagera aho ngeze uyu munsi. Wenda bakaza ari nk'abantu nabo nka 15. Noneho hakaba haza n'abandi bakavuga ngo ngewe ndashimira Satani kubera ko ariwe wanshyigikiye. Noneho ukajya kubona haje nk'abantu barenga 40. Ubwo rero bari bagiye gutanga iki gihembo ku nshuro yacyo ya 82. Ubwo urumva iki gihembo cyatangiye gutangwa hafi mu mwaka w'1920 niho iki gihembo cyatangiye gutangwa.
Noneho aba basitari rero ubwo bahagurukaga, abenshi baragendaga bakavuga ngo njyewe ibikorwa byanjye nakoze, ibyo nagezeho, uwanshyigikiye ni Satani. Noneho abandi abatoye Satani bari abantu bagera kuri 15, aribo bavuze ngo njyewe ibyo nagezeho, uwo nkesha ibi ngibi, ibyo nabonye byose ndabikesha Antikristo cyangwa se Satani. Noneho hahaguruka abandi 4 mu basitari bose bari baje. Urumva rero ibi ngibi iyo bagiye kubitanga batumira abahanzi, abakinnyi ba filime benshi, aho bari buhembo bakinnye amaseri arangira, abakinnye filime zirangira, mbega aba ari abantu benshi cyane bo muri Leta Zunze Ubumwe za Amerika. Rimwe na rimwe hari n'igihe hamanuka n'abakinnyi bo mu Buhinde, abo mu Bushinwa nabo bakaza. Upfa kuba gusa harakinnye filime igakundwa, igashyika muri Leta Zunze Ubumwe za Amerika igafatisha. Iyo bagiye gutanga ibihembo hari igihe bakumanura bakabiguhereza. Noneho uyu Nick Gressa bamaze gutanga ibihembo, yarongeye agaruka kuri stage afata ijambo, arangije aravuga ngo mbega abantu bavuze ko, mbega baravuga ngo tugiye gutora amajwi turebe umuntu cyangwa se abantu uwo basingije kurusha abandi, mbega nyine abahawe ibihembo abo bagiye bavuga ko aribo babafashije kurusha abandi. Abakinnyi benshi baraje bakajya bavuga ngo njyewe ni Satani wamfashije kugera kuri ibi rwose, nta wundi muntu n'umwe mbikesha usibye Satani. Hahaguruka abandi basitari 4 baravuga ngo njyewe uwo nkesha ibi ngibi ni mama wanjye wambyaye akanshyira ku isi, Imana ikemera kunshyigikira, none uyu munsi nkaba ndahangaha ndi, akaba ari we mbega mbikesha, kuba mama yarambyaye akangira ku isi akemera kundera, ndetse n'Imana ikanshyigikira. Ariko abenshi bavugaga ko mama wabo ari we babikesha, ko mbega ari we bashimira nyine. Ubwo urumva umuntu ushimiye nyina aba ashimiye n'Imana, kuko ubundi ababyeyi ahanini bafata nk'Imana. Ariko abenshi bari baje bavuga ngo ndashimira Satani kubera ko ari we wamfashije kugera aho ngeze, ndetse akaba ari na niwe muntu ubundi wanshyigikiye, mbega akaba ari we muntu wanjye. Ibi bihembo rero bamaze kubitanga baratashye, hari ku itariki 5 mu mugoroba. Ku wa gatandatu haragera, ku cyumweru hamaze gucya habaye nk'isaha y'isaa 8, amasaha 42 yari atarashira. Bagiye kubona babona umuriro utangiye kwaka, inzu ya mbere irafatwa. Ariko mbere y'uko iyi nzu itangira kwaka, ubundi ibi bintu bari barabihanuye mu mwaka wa 2023. Hari umugabo ukina filime. Uyu mugabo yakinnye filime ya Spiderman, muramuzi, ni umugabo ukunzwe cyane haba muri Amerika ndetse no mu bindi bihugu byinshi bigiye bitandukanye. Uyu mugabo umunsi umwe yegeze kujya gutanga igikombe, yakwegeze kujya guhabwa igikombe, bamubajije ngo ninde muntu wagufashije kugera ku nzozi zawe. Arangije aravuga ngo njyewe ndashimira Satani, niwe muntu wamfashije kwigerera ubundi ku nzozi zanjye, akaba ariwe muntu wankoreye utuntu twanjye, ibintu by'Imana ntabyo nemera, ubundi Imana ntanibaho. Uwo mugabo atashye nijoro ari mu nzu yicaye, yagiye kubona abona umuriro utangiye kwaka mu nzu yiwe gake gakeya. Arangije ahita afata umuryango wawe arahunga ajya kurara muri hoteli. Aravuga ngo uyu muriro ushobora kuza kudutwika kubera ko ntabwo uri kuzima. Noneho agiye, abantu baje kuwuzimya mu gitondo, inzu yari yaraye yaka igice kimwe. Mu gitondo abantu barabyuka baraza barayizimya, irazima. Atashye mu rugo iwe, kubera ko nyine baba bafite ibizu binini cyane bari abantu, atashye mu rugo iwiwe, ageze mu rugo ahahurira n'umwe mu bantu baje kuzimya umuriro. Ariko uwo muntu waraje kuzimya umuriro yari umuntu usenga. Amusuhuje mu ntoki ze, akimara kumusuhuza mu kuboko kwe, aramubwira ngo warokotse urupfu rw'uyu munsi, ariko ibigiye kuza biri imbere ntaho muzabicikira, niyo mwanabicika muzahomba ibintu byinshi ku buryo muzatitira mugatangira kuvuga icyo abikora, ubanza ibyo twishuyemo atari byo. Kandi ngo uwo munsi muzaba mufite ubwoba bwinshi mu maso, mugende mwibaza ngo ese ubundi wahinduka agakurikira umwami Yesu akava muri bino bintu. Ibyo bintu rero bari bamubwiye icyo gihe, yagiye yitekerezaho, areba umuriro wari uri kwaka mu nzu utazima, mbega umubera nk'ikimenyetso, we aragenda arahinduka, yemera kuva muri ibyo ngibyo yari arimo, arangije arakizwa.
Undi mugabo turi bugarukeho ni umugabo w'icyamamare cyane uba muri Leta Zunze Ubumwe za Amerika. Uwo mugabo ni umuhosta, wumve ngo niwe muntu wa mbere ujya ukoresha interiviyu zikarebwa cyane muri Amerika. Mwese muzi iriya filime ya Yesu. Iriya filime ya Yesu ubwo bari bari kuyikina, uwo mugabo yari icyamamare cyane, ni icyamamare, icyo gihe yari yarafatishije. Baramuhamagaye ngo agende, wenda urugero reka turufatire kuri uyu mugabo yitwa Joe Rogan. Uyu Joe Rogan ni umuhosta nk'uko nabikubwiye, niwe mugabo wa mbere ukurikirwa muri Leta Zunze Ubumwe za Amerika mu bijyanye no gukoresha ama-interview. Uyu mugabo Joe Rogan umunsi umwe yigeze guhamagara umukinnyi w'amafilime witwa Mel Gibson. Uyu Mel Gibson ni umukinnyi w'icyamamare cyane mu mwaka wa za 80-90 yaratwikaga, yakinaga amafilime agakundwa cyane. Ariko uyu mugabo, uyu nguyu Mel Gibson, ubwo yamaraga guhabwa akazi cyangwa se avuga ngo ngiye gukina, ngiye gutegura filime ya Yesu, nyikinishe, nindangiza nyicuruze, nigarukire mu kazi kanjye, nongere nkine amafilime asanzwe. Uyu Mel Gibson yaragiye, filime ya Yesu arayisohora. Barayishutinga nyine, bategura bayishutinga, barayisohora. Kandi yari icyamamare ku buryo buteye ubwoba. Uyu mugabo Mel Gibson yaragiye amaze gukinisha iyo filime ikimara gusohoka mu ruganda rwe rwa sinema, yaragiye ahura n'ibibazo ku buryo nta hantu namwe yongeye kujya ngo bamuhereze akazi ko gukina filime. Abantu bose bakajya bamureba bakamuseka, abamuhaga akazi kose bakamubwira ibintu wakoze ni ibiki, utinyuka ukinishe filime ya Yesu, uzi neza n'ibintu twe dukora. Nta muntu wakongera guheza akazi ko gukina muri filime ze, uzagende wirwaneho. Ndetse no muri Hollywood babaye nk'abamuciyemo ku buryo nta gitaramo na kimwe cyo gutanga ibikombe cyongeye kuba ngo acyitabire, kubera ko gusa yakinnye filime igaragaza ubuzima bwa Yesu, igaragaza imbaraga z'Imana, mbega igaragaza uburyo ki Imana ishobora gukora ibitangaza birenze iby'uko abantu babitekereza, by'umwihariko ibinyujije mu mwana wayo. Kandi ikindi ukaba wibuka neza ko Yesu ari we mwanzi ubundi wa mbere wa Sekibi, kubera uburyo yaje agacungura abantu, yarangiza akabasigira n'ububasha bwo kuba babasha kwirukana Satani mu gihe yabatatse. Ariko uyu Mel Gibson ubwo ari kuganira na Joe Rogan, yavuze uburyo yahuye n'ibibazo nyuma y'uko yari amaze gusohora iriya filime ya Yesu. Ibibazo birakomera cyane. Noneho twigarukire ku nkongi y'umuriro. Iyi nkongi y'umuriro kugira ngo ibe muri 2021, bari barabihanuye bavuga ko muri 2025 hazaba inkongi y'umuriro, ku buryo uwo muriro uzaza ari ikibasi cy'umuriro, kandi ngo uzaza ari umuriro ariko urimo akayaga gakeya, ku buryo kuwuzimya bitazapfa gukunda. Ibi bintu nk'uko babihanuye, uyu munsi rero turi kuvugana, ibi ngibi byabaye, ku buryo barakinnyi ba filime bose uzi uyu munsi bafite ubwoba, bari gutitira, bari kwibaza ngo ni ibiki byababayeho, ku buryo abenshi bahindutse hafi n'abakene, kubera ko ntibari kubona inzira iri gushya ngo ariko ngo ujye kuramo, nubwo amafaranga menshi baba babika ngo ujye kuramo ibikoresho, ibintu ukoresha. Ndetse hamaze no gupfiramo abantu bagera kuri 21 kuva iyi nkongi y'umuriro yatangira. Uyu ni umuriro watangiye kwaka mu masaha ya saa 8 y'amanywa nk'uko nabikubwiye. Uza ari umuriro mukeya nk'ibisanzwe, ariko uza ari umuriro ubona ari umuriro udasanzwe utazima. Za kizimyamoto ziraza zirazimya, abantu benshi baraza barazimya, ariko ikintu kijyanye no kuzima k'umuriro biranga. Umuriro wanga kuzima, ku buryo bazimije noneho bigeraho indege zikaza zijya mu nyanja zikavoma amazi, zikaza zikamena, umuriro ukanga kuzima. Inzu ziragenda zirashya, cyane ko ahantu inzu zahiye ni ahantu n'ubundi ni agace bo ubwabo bivugiraga ko batemera Imana, batayikunda, ndetse ko ikintu cyose ubundi kivuga Imana kitakaba ubundi cyitwa n'ikintu. Ibi ngibi rero byagiye bagiraho ingaruka, ku buryo uyu munsi nyuma y'iminsi 2 gusa hari gushya, hatangiye habarurwa 3 biliyoni nyuma y'iminsi 2. Ariko bukeye haho ubundi niho umuriro wagiye uraka, none urasara. Bukeye babaruye basanga hamaze gushya ibintu bifite agaciro, cyangwa se amahoteli yahiye yabari abasitari, inzu zabo zahiye, ibiki byo byahiye. Babaza agaciro basanga bamaze guhomba ibintu bifite agaciro ka miliyari
94 z'amadolari. Ayo mafaranga nakubwiye ngo ushobora no gusanga ibihugu byose byo muri Afurika ntayo bigira, kuko ni amafaranga menshi. Bariya ni abagabo baba baragiye bagakorera amafaranga menshi, ku buryo uba usanga hatuye bagiye bafite miliyari y'idolari, abafite miliyoni 500 z'idolari, abafite miliyari zirenga z'amadolari, ku buryo nyine uba usanga ari abantu bafite amafaranga menshi, bagiye bakubaka amazu ahenze, bafite ibikorwa remezo bihenze kandi byinjiriza igihugu. Ibyo byose rero byagiye birashya bitewe n'ijambo rimwe gusa, ijambo rimwe gusa bavuze ngo Imana yo mu gihe bari bari gutora amajwi y'abantu bashimiwe ko aribo bafashije abakinnyi ba filime, Imana yo yabonye zero. Nta muntu n'umwe wishimiye ko Imana inabaho, nta n'uwegeze unayifasha. Ako ngako akaba nta n'uwo yegeze ifasha. Ako ngako akaba ariko gasuzuguro basuzuguye Imana, nyuma y'amasaha atageze no muri 42 bakajya kubona umuriro utangiye kwaka inzu zabo zose zikagenda zigashya, ku buryo kuri ubu ngubu abantu bose bafite ubwoba. Erega ubundi impamvu no muri Bibiliya haranditse ati Imana ni inyembaraga, ni inyembabazi, ariko ntabwo ikunda umuntu yisuzugura, yanga agasuzuguro, ku buryo uba ugomba gukora ibyo ukora ibyo ari byo byose, ariko ntuzanemo ikintu kigaragaza ko wasuzuguye Imana, wayiciye amazi, kandi ko uri kugenda ubivuga. Urabona hariya ujya kumva muri Bibiliya biriya byabaye Sodoma na Gomora. Sodoma na Gomora hatakwa n'ikibatsi cy'umuriro, imijyi yose ikagenda igashya, Sodoma na Gomora hagahinduka ivumbi, ku buryo utamenya ko hegeze no kubakwa ikintu na kimwe. Nabwo byari byaratewe n'uko bari barihakanye Imana, barayisuzugura, bagenda bavuza induru, kugeza ubwo kuri uyu mwanya muri Amerika bari kwibaza ngo kumbi bya bintu birirwa bamwaza bavuga ngo Imana ntabwo ibaho, ni biriya bintu bishobora kubabaho. Kugeza ubwo kuri uyu mwanya abantu bose bari kuvuga ngo burya twarayobye, ahubwo umugabo tugomba gukurikira n'uyu nguyu. Naho biriya batubwira ngo ibintu ngo by'Imana ngo ntibibaho, ntabwo ibyo ngibyo ari ibintu byacu. Rero ubu ngubu uko amakuru ari